Kumukubita ijya. Ivide se singiri dore rimukubita, ariko si turimazemo nari wari. Nakomera agahanga. Umugore wanjye. Nakomera. Ubu koko urambabaje, urambabaje. Niwe wenyine nabyaye, none dore reba ukuntu ngize mukobwa. Sky Eyes TV 20, it's yours. Chérie, ndakubuze imyaka 2. Chérie, imyaka 2 narakubuze, bari barakuntwariye he? Oya, nawe wantwaye, ntusinzi ko urashatse umugabo. Yego se. Narashatse pe. Kuki utabimbwiye? Ntabwo se no byeri umuntu arayimaramo ryari kugira ngo Sinjye nawe twabanje kubana? Se niba ari wowe nkaba waranyanze, nanjye ngashaka undi mugabo. None ubwo ngubwo. Ni ubwo wonyine, ahubwo n'uwo mugabo ashobora kubona ageze aha ngaha. Wakundanye nawe imbere, niwe mugomba gukomezanya. Oya ese chérie, ko wowe nta kintu waryaga gusa, nta kintu nagukuragaho, nta gitenge, nta kiki. Nanjye icyo nicyo Nyine impamvu nyine wowe nta kantu nagukuragaho, nta ki. Kamusubiza. Yego uranshomeje, ariko nyine ntacyo nagukuragaho. Cacaka, ikibazo cyawe nacyumvishije. Mbere nari umushumba, nkora 2000 ku munsi cyangwa se 3000, nsigaye nkora 100,000 mu cyumweru kimwe. Oya, ntabyo. Do, izi byeri zose si izo, iyi kureti yose si iyanjye None yose se niba ari cyangwa iyawe dusangira. ubwo urumva ko Harya ubwo umugabo wansumbije iki? Amafaranga. Wankunze mbere, icyo ni cyo cya mbere. Nicyo cya mbere, ariko nagukunda. Ukeneye angahe kugira ngo nkwishyure uve kuri uriya Keretse niba umpaye 500,000. 500, nimbura 2000, ariko nabwo byashoboka. Nta kibazo. Nka 600 se? Ntabwo ntariwe nayafata. Wese ke. Oya, ni ayo wampaye yose, upfa kuba wampaye amafaranga ariyo. Cyangwa ubwo urabyizera? Ndabyizeye ko mu kanya chérie wanjye nagera hano mwanahonda na buri urebye nabi. Guhonda? Nawe ni umusinzi wa he? Afite amafaranga ariko yumva Njyewe ndi nabi. umusinzi nakujwe gura. Kujwi burase, niba mvuze ko umugabo wanjye agiye Nimba kuza. utangiye kumbwira gutya, ntari najyaga nkutereta, ariko ngiye kukureka. Oya, mbabarira. Ibyo ntibikiri. Ntabwo nzongera. Kambabarira, namuretse nzongera. Nta mbabazi ndi gutanga. Oya, mbabarira rwose. Ntabwo zitanga. Ntabwo nongera kumuvuga basi, ariko mu kanya naza. Uje untunguye si icya mbere. Ese si byeri nguriye koko? Ni byeri. Ehe, banza usome iyi ngiyi, iyi Nsome niyo iyi. Naguhaye. Iyi nusubizemo, zose ni izacu, turazinywa. Ni izacu, ariko ibyo ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva. Njye nshaka kugira ngo mfate amavide abiri mu ntoki, nibura mbe ndi kunywa n'icyaka kiri kugira. Awe, ntabwo nagutunga. Kubera iki? Iyo nyota yawe, iyo nyota yawe nibera mu kazi. Mu kazi se ka? Ninjiza 3000 ku munsi, uranyaka byeri ebyiri, byeri ebyiri nanga. Yinjiza amafaranga 5000 ku munsi. Sizigura 3000, ubwo niwe nzajya nduhira. Ubwo se uzanduhira gute? Nzajya muri mu 3000 ku munsi. Ku munsi se gute? Unywa byeri ebyiri, njyewe bizagenda gute ubwo nukenera ko duhaha? Ndi mbona hano hantu hasa nabi, ubu ndatekereza se gutya kamanze nk'ubuhe. Waretse kuntera ivumbi, burakubura iki gihe, waretse kuntera ivumbi. Ibi ngibi ndi gukora nkawe ugombye kubikora, ngo ni ukugutera ivumbi. Winyanduza, wintera ivumbi. Ubundi si ubwo usa neza ra? Winyanduza. Ayayayaya. Winyanduza. Inzoga ziragutegeka koko? Winyanduza, wintera ivumbi. Ziragutegeka. Oya. Reka ndi aho waraye mu kabari, none uri kunuka inzoga ngo ivumbi niryo rikubabaje. Wintera ivumbi. Umwanda si urushaho ngubu, ubundi ni uwuhe? Wintera ivumbi. Akareka. Ntabwo uri bukubure, reka ninywere inzoga. Akareka. Wintera ivumbi. Ubundi si wakwanza ugakubura? Ntabwo nakubura. Kubera iki utakubura ubundi? Wintera ivumbi. Ndakubura. Wintera ivumbi. Atakubura. Reka, reka. Byihangane, yakanze njye kubwira papa aze mubwire ubundi ibi ngibi njye Genda ubimubwire. nabyihangana. Genda ubimubwire. Papa, uyu wananiye papa kandi wa mukobwa. Genda ubimubwire, nta Waramunaniye. kibazo. Ihute. Waramunaniye. Genda ubimubwire, nta Ubundi si kibazo. ubwo naza uravuga ngo Ihute. Uravuga ngo? Ibyo ni akazi ke. Papa ntabwo anywa inzoga, ari cyo cya mbere. Genda ubimubwire. Shaka nze ngende. Umukobwa wawe yaranyishe. Akwishe se kandi ati akwishe ute? Do, ankubise rero bwana, ndaricenga do, ndamubwira ngo ngiye kurirya, aranyirukanka mpita musiga. Ariko bana banjye, bana banjye, murambangamiye pe. Ntabwo Nta n'ikibazo muba mufite muri ubwo bwoko. Ikibazo se, ikibazo kandi ari umukobwa abyukira mu nzoga, akirirwa mu nzoga. Yasinze se kandi ari hehe mwuka? Ahubwo ari no gutemba, ari hariya hirya. Urimo urandega ngo ndananiranye. Ese koko Urananiranye, wa ndacyabivuga ngo mukobwa we? urananiranye. Uri kundega ngo Reba ndananiranye. ikintu wari uneye, reba ikintu wari uneye, mbwira nawe. Kuki mumbangamira bigeza? Sha, Oya, mu gihe urandeze ngo ndananiranye, ndakureba. wankubwiye ngo winere ivumbi, ibyo ngibyo ni ikibazo? Pe, ni ikibazo. Ntabwo uri bukubure ndi kunywa inzoga. Inzoga si inzoga, uzisenga mu ki? Ntabwo uri bukubure. Inzoga ikagutegeka. Ntako ntagize. Ubu koko inzoga nizo urebye ubona arizo ukwiye kuzanywa paka paka paka. Njye ntabwo nazireka, ntabwo nareka inzoga, ntabwo. Ubu ngiye kwipfira. Ntabwo nareka inzoga. Ariko uko nari narashoboye ni uku nguku. Ntabwo nazireka. Narakwinginze ngo jya mu ishuri, uranga. Nakubwira se washatse akazi ugakora, uranga. Dore nkaho ukabyara. Wagarukiye aho. Kuko ntabwo nazireka. Ubundi si ni igiki ubona mu nzu? Ntabwo nazireka. Mbwira, ni igiki ubona muri izo nzu? Njye ntabwo nareka kunywa. Ubu koko pe. Kariya kana Nzarinde kawe mpfa, nzarinde mpfa nsanze utari wareka gakubura izo nzu. Kantera ivumbi. Njye ntabwo nareka inzoga, reka reka. Kubera iki? Kubera ko udashobora kureka inzoga? Ntabwo nazireka njye. Ntabwo biba, nsanze gakubura kantera ivumbi. Wajya umwihanganira ko ari musaza wawe. Ahubwo Wajya nanjye umwihanganira. Nangiye kumukubita, nari nkishe. Mana Nangiye yanjye, ndababaye. Wambabariye ukareka ibyo bintu uba urimo. Ntabwo nareka. Ubona bizakugeza kuki? Dore abandi bana ubu babyukiye mu kazi, we ubyukira mu kabari. Ese ubona ubwo ari ubuzima? Nangiye kugakubita kariya kana. Nyine reka nze nkubaze, ubu uzi inzoga n'ibyo kurya abantu banyweye wavutse, none dore nkaho wigize kabwera ku Njye muhanda. ntabwo nazireka, nsanze kantera ivumbi gakubura, nangiye kugakubita. Ese ubundi biriya musaza wawe yakoraga si wowe wakabaye ubikora? Ntabwo nakubura. Nkaho wararahiye ngo ntiwakubura. Ntabwo Usanze akubura uranze, eh? Ntabwo nakubura. Niko mugi, ngwino hano nkubwire. Ubu wajya ugira inama mushiki wawe, Ndabimugira, ahubwo nakumugana nasanze ari kumwe n'umuhungu, ari kumubwira ngo azamufasha buri kimwe cyose. Reka, reka. Yarancanze. Wimbeshyere. Ese Reka reka. ubu koko ni urandambiye. Mu gihe wagira- Urandambiye. Wagira akakubeshya. Ngaho mbwira. Wagira Ubu ubona bizakugeza kuki? Mugisha arabeshya. Njye ntabwo mbeshya. Bwabajwe nuko mubwiye ngo nareke kuntera ivumbi, ahita aza arakuregera. Ngaho kamubaze. Ihangane basi mugire inama. Hari amafaranga ukorera? Kandi mba ndi kunywa, njye mba ndi kunywa. Uyakura hehe? Byose urabimbaza, njye mba ndi kunywa. Ni hahandi usanga wayibye papa ngo Ari mu gihe ukunda kuregana, ayi nzagukubita. Cyagiye musanga mu cyumba cya papa ari ugukora iki? Nzagukubita. Ari uri gukora iki? Nuko ejo wambeshyeye ngo nibye, ngo ndiba nkajya kunywa inzoga, kandi nzagukubita. Si wadashaka ajya amerika ibishyimbo? Reka reka, wimbeshye. Ya. Ni akazi ugira, icyo nicyo cya mbere. Mbwira, ugira akazi se? Urabeshya, urahimba. Njye se Wambara mpimba? Nawe kandi tuzashwana. Mwana wanjye, urambabaza buri gihe. Ubu koko urambabaje, niwe wenyine nabyaye, none dore reba ukuntu ngize Papa, mukobwa. mbabarira, mbabarira. Ntabwo nzongera. Ubu ko Oya, wirira. Wambabariye ugahinduka wa Mbabarira. mukobwa. Wirira, ntabwo Ubu kuri uyu musozi ntabwo nzongera. Ngende aba ari njyewe bavuga ko narumbije, ubu koko nahemukiye ikimana. Ntabwo nzongera kunywa inzoga nyine, mbabarira. Mugisha araregana, ariko mbabarira, abantu abeshya, arahimba. Ndabizi. Ah, mu gihe Ndabizi ntabwo tuzashwana. abeshya. Mu gihe tuzashwana uri bunde. Ndabizi ntabwo abeshya, ariko Umbeshyera, umbeshyera. Ikintu njyewe ngiye kukubwira ubifate mu mutwe kandi ubimenye. Ntabwo nzongera kunywa inzoga. Basi nyemerera ko uhindutse, ugiye Ngenda kureka. ahindutse, mbabarira, ntabwo nzongera. Reba kuri uyu musozi ni njyewe. Chéri, nzaza mva mu rugo. Ah, wapi? Hazi undi mugabo. Namumenye mbere, namumenye mbere. Njye manuze. Hano ntabwo ari iwanyu twahuriye mu kabari. Ndamubwira iki? Nawe. Ugiye kubikubita. Oya. Reka mumene. Umugabo wawe ni Nzaza nywa B1 nawe Primus. Dukize, dukize. Nzi ngo ngusize ku rugo hahita haza abakugura amakurete None ya si ibyo Primus. wari wayingura, wari wayingura. Ubwo ikigaragara cyo ni uko ndi imbwa. Wampaye umwanya. Ahubwo hari ikibazo avuga. Chéri, twambwiye ko nta mugabo ugira. Kubwiye mbere tugitangira. Ibibaye ni ibiki? Ibyo nabikubwiye nyine ko aribwo ngiye mfite umugabo. Sibyo? Ariko bitewe n'uko wari wanguriye byeri. Kuki wampamagaye? Ubwo byeruta umugabo rero. None se ko wanguriye byeri ubwo njye nari gucuruza. Mugore zingahe? Barakomezanya n'uyu mugabo cyangwa barakomezanya nanjye? Komezanya nawe. Akira byeri. Akira. Akira rwose. Mwe n'izindi. Oya, hari icyaka mbaye nguzindi. Ikibazo cyawe ni ikihe? Njyewe ngukure mu muhanda uyu yaragutaye, ese ubundi nkawe uturuka uruwa umuntu utanasumba araza akagura ikurete ya byeri, nakuguriye ibitenge, Ikizima nakuguriye ni ibiki. uko ndi mu gihugu. Cyakora afite ibyo na ni taci, afite taci, njye na taci ifite. Rwose ko yanguriye byeri. Mukomezanye. Byeri zose yazimaye, wowe wigeze umbiyihe? Mukomezanye. Nyine wigeze umbiyihe? Mukomezanye, ngiye kujya mu kabari ntagenda urukwiye. Wowe nta nubwo twagushakaga rero, yabuze umuntu ukomeye none ndamubonye. Oya, mukomezanye, ndaguhariye. Genda, Ndaguhariye. Uzi imyaka iciye mushakisha? Haki ya Mungu, ndaguhariye. Twara. Na ugize neza, kiramushimira. Twara, sindi munaguha. Ndagusengera. Oya, B1 ntabwo ajya anywa bino biyoga. Ibyo wamushikishije nanjye nabigura. Bigure rero, bigure. Mukomezanye. Oya, bigure. Shari. Bigure. Dore kose gutara warangiye. Genda uzane ivide rya B1 ngo niryo ashaka gukubitwa. Ngiye kumukubita irya Ivide se singiri, ibyo rero rimukubita ariko. Si turimazemo nawe wari. Sky Eyes TV 20. It's yours.